umutwe w'inyeshyamba za M23 uravuga guhiga bukware indege z'intambara z'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo suko ya 25 zongeye kugaruka ku mirongo y'urugamba, ndetse kandi ibi byose bikomeje guhuzwa n'itsinda ridasanzwe ry'abacanco ba Rusiya barizwa umuryango wigenga Wagner Group ndetse n'abahoze mu ngabo z'abafaransa Regionalize, bivugwa ko bamaze kugera ku butaka bwa Kongo. Ndetse ibi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagaragaje ko ziteguye kwa kubusobanura burambuye igisirikare cya Kongo FARDC ndetse na Leta ya Kinshasa mu guca ruhinga nyuma no gukorana n'Abarusiya, mu gihe nyamara Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite umwanya w'ibanze wa mbere mu gufasha ndetse no gukorana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibihanini bishamikiye ku kibazo cy'umutekano muke gikomeje kugaruka ndetse no kumvikana ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo, n'ibibazo bifitanye isano na M23 ndetse n'indi mitwe ikoro rikomeye cyane rigizwe na FDLR, Mayimayi Nyatura, ACPRS ndetse na Parekwa Sendugu Museveni wahoze ashinzwe ubanyi n'amahanga mutwe nyeshyamba za M23 mbere yuko asezera mu myaka 9 itambutse, dore ko umwaka 2013 aribwo yasezerewe burundu mu mutwe nyeshyamba za M23. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye gutunga agatoki gakomeye cyane Perezida Tshisekedi mu gukorana n'Abarusiya, ikigo cyabo cy'abacancu Wagner Group abicanye ruharwa ndetse n'abahoze mu ngabo z'Abafaransa Regionalize babasanzwe bazwiho ibikorwa by'ubunyamwuga mu bwicanyi ndengakamere, ndetse biratangazwa kuko baramutse bifashishijwe ku butaka bwa Kongo by'umwihariko bivugwa ko bari igoma ntacyo byahindura ku kibazo n'imimerere isanzwe inyeshyamba za M23, ndetse ko baratangazwa ko bafite ubushobozi koko bwo kurimbura M23 ndetse no kwirukana, ariko badafite ubushobozi bwo gukemura ikibazo gishamikiye ku gutuma M23 ihora ihanganye n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bw'igihugu cyabo. Biratangazwa ko umutwe wa M23 ukomeje gukora ibishoboka byose mu kugerageza ndetse no kuzamura ijwi ku ruhando rwa politiki mpuzamahanga mu kwerekana iby'akarengane bivugwa ko kari kunyurwamo n'abazwi nk'abarwanda foreign community imaze kumenyekana cyane mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari, imaze kumvwa na benshi bitewe n'ibibazo by'ihohoterwa, ishimutwa, ubusambanyi, ibikorwa byangiza intekerezo ndetse n'umubiri bikorwa n'abiyita ba kongomani bakavukira bakubiye mu mitwe ya Mayimayi ikomeye cyane, Mayimayi bishambuke, Mayimayi bishoke n'indi ikomeye cyane, dore ko imitwe ya Mayimayi igenda itandukana ndetse igenda ivugwaho kuba ari myinshi cyane ugereranyije n'ibice byose yaba bibarizwamo uhereye Kivu y'Epfo kugeza muri Kivu ya Ruguru. Ibi kandi bigakomeza guhuzwa n'amagambo aje kubashyirwa hanze n'usanzwe avugira igisirikare cya M23 Major Wiringoma utangaza ko afite gahunda ndetse M23 yamaze gufata imirongo mishya na gahunda nshya yo guhangana byimazeyo n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Ni gahunda bafashe inyuma gutangaza ko biteguye gukora ibishoboka byose mu gushyira hasi ndetse no kurimbura ibikorwa byose by'iki gisirikare gikomeje kwifashisha indege z'intambara zizwiho kunyaruka kandi nazo bivugwa ko zaguzwe mu gihugu cy'u Burusiya. Ibi kandi birongera kukomozwa ku makuru yatangajwe ndetse gashyirwa hanze n'ibiro ntaramakuru by'abanyaturukiya Anadolu Agency byatangaje ko bari gahunda ikomeye cyane hagati ya Recep Tayyip Erdogan, perezida wa Turukiya, ndetse na perezida Tshisekedi mu kugura intwaro ndetse no gukoreshwa intwaro z'intambara zigezweho drone zitagira abadrevu za Turukiya zigezweho kuri ubu mu gukoreshwa mu rugamba ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo. Perezida Tshisekedi arajwe inshinga ndetse akomeje gukora ibishoboka byose mu gushakisha amahoro, ituze n'umutekano by'abakongomani, by'umwihariko arakoresha uburyo bwose bushoboka bushobora gutuma M23 irimburwa burundu ndetse ikibagirana mu mitwe y'abakongomani. Gusa ibi ntibizakunda nk'uko imuguke n'abakomeje gukenera hafi ibibazo by'umutekano muke bishamikiye ku bikorwa bya M23, bo bakomeje kugenda bagaragaza ko ikibazo rukumbi gishobora gushyira hasi ndetse gishobora gufatirwaho urugero mu gukemura ibibazo bya M23 atari ugukoresha ibisirikare kare bigezweho by'abacancuro habe Regionalize ndetse na Wagner Group y'Abarusiya, ahubwo akenewe ibiganiro. Ndetse si ubwa mbere amagambo nk'aya aciye mu matwi ya Perezida Tshisekedi ndetse akomeje kwirengagiza nkana ibyo akomeje kubwirwa, ahubwo bikomeje gutuma hakomeza kumvikana ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Benshi mu basesenguzi abagiye batangaza ko akeneye kwifashisha inkubiri y'umutekano muke yadutse mu burasirazuba bwa Kongo mu gutinza amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu mwaka utaha. Tshisekedi suka abibona ariko benshi mu bahanga ndetse bakomeje gukurikirana hafi ibibazo by'uburasirazuba bwa Kongo abo nibabura gutangaza ko ariyo gahunda Perezida Tshisekedi afite, ndetse kandi byagiye bisubirwamo kenshi ko akeneye kwifashisha ndetse afite gahunda ikomeye cyane yo kuba yakifashisha ibibazo by'umutekano muke bikomeje kumvikana mu burasirazuba bw'igihugu cye, ubundi agakora iyo bwabaga agakora ibishoboka byose mu gushyira hasi politiki yose ikomeje kuvugwaho ndetse ikomeje kugenda igarukwa ku munsi
ku munsi perezida Kisekedi we yagiye hakana ibyaya makuru ndetse atangaza akabatangaza ibi bihuha nkuko we yagiye abyita na gahunda abafite muri rusange ajya atangaza kenshi ko ibikomeje kugenda bigarukaho ndetse n'ibitangazwa mu byukuri bihabanye cyane n'ukuri kw'ibiriho ndetse perezida Kisekedi abonera ko umwanya ukomeye cyane wo gutangaza ko bazakora ibishoboka byose mu gora amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo ndetse batazorohera uwo ari we wese wifuza gushyira hasi politike y'iki gihugu bazakomeza gukora ibishoboka byose ndetse bazakomeza gushyira mu mbere ibyo ari byo byose byahesha amahoro abatuye burasirazuba bwa Kongo nubwo ibivugirwa ndetse n'ibyandikwa mu mapuro bihabanye cyane n'ibikomeje kumvikana ndetse no kubera ku rugamba aho M23 ikomeje kugenda igabwaho ibitero nakitaweho nyamara byaragiye bigaragazwa ko buruko M23 igabwaho ibitero itabura kwirwanaho ndetse ibi akaba ariyo nandaro y'umutekano mu kibituma abaturage benshi batakaza ubuzima bwabo imitungo yabo ndetse benshi babaho ubuzima bw'ubuhunzi butifashe neza nyamara ibi byose bikomeje kugenda bivugwaho biragarukwaho cyane mu gihe bitangazwa ko muri grupo ma ya Kibumba M23 ikimara gusiga ku bushake ibice byose ari ifite ingabo z'akarere zahawe umwanya ndetse iki cyari ikimenyetso gikomeye cyane cy'umutekano ariko ibi byose bihabanye n'ikiwa Goma umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru nuko inkuru ikomeza kugenda ibivuga muri rusange bikabivugwa ko propaganda zimaze iminsi imyigaragambyo y'abasiviri yo kwamagana ingabo za Monisco u Rwanda n'uburengerazuba byabaye president Kisekedi icyo yashakaga cyo guhakaza abacancuro barimo abo mu kigo cy'abarusiya kimaze kwamamara cyitwa Wagner Group ngo mu gihe bihugu by'ibihanganye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Faransa n'ibindi byo mu Burayi byasimburanaga mu gusohora amatangazo yamagana u Rwanda ndetse akanama k'umutekano ka Loni kagakurikiraho na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibihano byo kugura intwaro Kisekedi yarahugiye mu kubashuka ngo abone uko agura intwaro mu gihugu cy'u Burusiya muri rusange Ministre Kambanda aherutse mu kwezi kwa kanama mu nama n'abayobozi b'u Burusiya nk'uko twagiye tubibagezaho mu nkuru twagiye tubategurira ngo kandi ibi ngo bikaba bije nyuma y'uruzinduko rwa Minisitiri w'Ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Gilbert Kabanda aheruka kugirira mu Burusiya muri Kanama aho ndetse aribwo aya makuru yo gukoresha abacancu ba Rusiya yavuzwe bwa mbere mu itangazamakuru anavuga ko Burusiya bwemereye Kongo indege z'intambara ariko Leta Kongo ibitera utwatsi muri rusange ubwo yabazwaga kuri uruzinduko rwa Minisitiri w'Ingabo nk'uko byagarutsweho n'ikinyamakuru The Financial Times Kisekedi yavuze ko ari bisanzwe gukomeza ibiganiro n'u Burusiya maze agaragaza ko Emmanuel Macron perezida w'u Bufaransa yakomeje kugirana umubano na Putin nyuma y'igitero cya Moscow muri Ukraine ariko hakana ko bateganya gukoresha abacancuro b'Abarusiya ku butaka bw'igihugu cya Kongo ati turi igihugu kigenga twubaha amasezerano mpuzamahanga kandi munyizere n'abacancu b'Abarusiya cyangwa se Wagner Group tuzigera duhakazi cyangwa se dufite kugeza akuru ubu nabwo tuyokoresha umutwe witwaje intwaro kugira ngo dushyikire ibikorwa byacu yavuze ko igihugu cye giteganya gukora ari ukaza umutekano w'igihugu cyabo bongera ubushobozi bw'ingabo ndetse by'umwihariko n'imyitozo karabutaka ku gisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo.